Turabasuhuje cyane inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hose nk'uko duhora tubibifuriza. Ni nako kandi tukwibutsa gukanda subscribe, ukanda subscribe wowe utarabikora, ukore ku kazogera ndetse ukore na share kugira ngo inshuti n'abavandimwe bawe bajye babasha kubona ibyiza byose tugenda tubategurira umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko mubimenyereye rero, nitwe kampani ya mbere kabisa ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa, ikodeshwa, tukamanaginga kandi imitungo yanyu nyine itimukanwa, ari nako kandi tubafasha no mu zindi serivisi zose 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 zijyanye n'imitungo itimukanwa muri rusange. Yes, nk'uko rero muri kubibona ku mashusho yanyu, turi kubereka amazu mu by'ukuri agaragara nk'aho atuzuye ariko adasigaje akazi kenshi kugira ngo arangire. Ni umushinga rero munini, ni umushinga munini, ni igitekerezo cyiza ushobora kugura hanyuma ugakomereza aho byari bigereye, cyane yuko byari bigeze nko ku kigereranyo cya 80% kugira ngo iyi projet ibe irangiye. Iyi projet rero ikaba iherereye mu karere ka Bugesera, mu karere ka Bugesera, aho bita i Mayange, aho bita i Mayange rwose, hariya gato urenze i Nyamata mu mujyi gato cyane. Ngira ngo rero iyi projet uburyo iteye, nk'uko muri kubibona ku mashusho yanyu, ni inzu yo guturamo ya etaje iri jumelée. Iri jumelée ni ukuvuga ni inzu ebyiri zifatanye, hanyuma izo nzu ebyiri zifatanye buri yose ikaba ifite ibyumba bitanu byo kuryamamo ndetse na douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine na stock na annexe na parking na jardin kuri buri nzu. Bivuze ngo kuri buri nzu hasi hari salon, salle à manger, cuisine, stock, ibyumba bibiri byo kuryamamo ndetse hakaba na douche na toilette. Noneho hejuru hakaba ibyumba bitatu byo kuryamamo na douche na toilette ebyiri, hakaba na salon nanone yo hejuru. Icyo sinari nakibabwiye ko buri nzu ifite salon ebyiri, iyo hasi n'iyo hejuru. Si ibyo gusa rero, kubera ko kandi izi nzu zifite n'amaduka ku muhanda, zifite amaduka ku muhanda agizwe n'imiryango ine, ayo maduka y'imiryango ine akagira n'amatoilette yayo, ayo maduka nyine abasha gukoresha, ayo maduka kandi akagira na parking yayo. Nk'uko muri kubibona rero, ndimo ndabatembereza cyangwa se turimo turabatembereza mu nzu mo imbere uko hameze. Izi nzu rero zikaba ziri i Mayange hariya kuri kaburimbo neza neza, ariko kandi amaduka nk'uko mwabibonye akaba asa n'ayarangiye abura amarangi gusa, inzu imwe nayo yo guturamo nayo ikaba irangiye, cyane yuko ubu ngubu banayituyemo. Izi nzu rero zikaba zishaka miliyoni 170 ziri négociable zose zose. Iyi projet yose ishaka miliyoni 170 négociable. Wayikunze wahamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusanga aho dukorera, nta handi nyine ni muri Centenary House, muri etaje ya kabiri, ukizamuka muri ascenseur ugahita ukata iburyo bwawe, uhita ugera kuri Nzuri Business Group Limited. Tuguhaye ikaze rwose iwacu, umukiriya ni umwami, turabakunda.